genomunara no kumpaka ntazi numpa uko no meze none tiere tiere tuna musubuza bayize we nabwo ari umugabo cyane eh turi kwa gatanu rega mwe ko ari weekend mwimeze neza ariko weekend se bamuntu ko byari byakereje isi ibintu byarakomeye ubuzima bwarahindutse bwarahindutse corona ewana bimwe tujye tuvuga yavanze cyitwa ibintu abaganga bari ba mu bintu bijyanye no kurwanya corona babwira tuti mushyiremo agatege courage kabisa komeze mu fanye haraka ubwo tunagira gute tunanenga cyane abantu bica amabwiriza kubwende mubwiriza nubwo kababaye bahita babakosora tabakosora kuko bino bintu mbivuze hari nkuru mu kanya amaze kubona ijyanye n'ibyo kwica amabwiriza yo kwirinda coronavirus si mu Rwanda byabaye ariko ni igihugu ubwo byakatubere n'ikigwa hari umusore watwaranye igikombe cya Afurika n'ikipe y'igihugu ya Cameroon giheruka ari umunyezamu wayo bamwita Fabrice Ondo abantu baramuzi uyu mugabo yakinaga mu gihugu cy'Ububiligi muri ikipe ya Ostende urani mu byara wa uriya muzamu Onana Onana muri n'abazamu babiri bo basimburana uyu mugabo nimugoroba niyo twavugaga uyu mugabo yari yamaze kwirukanwa n'ikipe ya Ostende ahubwo se namaze iminsi yirukanwe n'ejo bundi byabaye n'ejo bundi azira iki kwica amabwiriza yo kwirinda coronavirus ubarebye wagira ngo bari serious ni bwo wabona bakagira ngo baje kwita musoza nibyo twavugaga na regis noneho gasanga abene gihugu barubahiriza amabwiriza wowe ukazana ibintu bya usurubona aho ngaho utegura amafeta adashinga ngo yateguye akarori hazamana ngo bagira mu icumi ariko ikipe yabimenye itimwirukana direct gati kureba mu maso sekonde batari bibiri byitiki kimwe byibuze se kutandeba mu maso kuko ngo ubone waroba papira hari ukubwira ati kutande urabwira ku ruhande none se wari watinye cyane wari ufite isoni uyu ndi umuganiza bisanzwe ntari nta tayi kuri ibyo byo gufixa ngo tujye mu dumuntu turebana tuvugana turebana wabivuga neza ko ratinye kumureba ubundi abantu bagira isoni cyane wari abakobwa ariko rero batinye kureba amaso y'abahungu buriya nuba n'umukobwa ngo wanze kureba mu maso umuhungu abamukunda kareka urango buriya njyarya mbi cyane oya abagukunda se nureba umwimerere w'urukundo rwakeri ifoto muyibona ariko abona ukuntu yegamye ku giti iyo myimerere zana none se urukundo rwa bararufunguye abakera bo bakubwiraga ko nta mukobwa ureba ubundi umuhungu mu maso cyangwa umugabo mu maso arambwira ati ariko ni gute untere tutandeba ntabwirwa n'ikintu bivuga biri serious nyine ni icyo bagenderaho ariko ni nabyo none se wambaga no gutereta nde bacanye ku maso abubu bacanye ku maso ariko kera ubundi umukobwa bakubwira ko iyo yabaga yumva ubusabe bw'umugabo yabaga areba ku ruhande cyari ikizira kureba umugabo mu maso ubusabe bwazaga mu rupapuro wana kuko byari ibintu bigoye oya nyine n'ubundi bahuraga rimwe ari igihe urwandiko rwabaga rwaragiye noneho mwarapanze aho muzahurira mwuriye imisozi kandi warebye akana kaza kurujyana inama y'umunsi ni uko abantu batagomba kugivinga apu ku muntu wakunze niyo waterwa indogo ugumeyo kutavirira no kumenya kwihangana ugategereza ese ba nkivuga gutyo ngo impamvu ndi kubivuga kuta giving up wari warya indobo wowe ikakumugaza ewa nicyo mu kigashira ukiryamye ariko nuko nzi umuntu waherutse gupfa afite imyaka 93 arazwi cyane hano muri Afurika singiye kumuvuga ari umuyobozi w'igihugu umugore we yari afite imyaka 42 umugore we ubwo niwari wakanga bivuga ko ubwo uwo mugabo cyangwa se umuyobozi yari afite imyaka 43 umugore we yari afite umwaka umwe ubwo ntabwo muri kubyumva ubona namumenye n'abantu benshi bahise bamumenya ntabwo uri kubyumva ni ukuvuga ngo uwo ngo perezida w'igihugu utarunakiriho aherutse kwitaba gutabaruka ni muri cya gihugu noneho atabarukiye imyaka 93 y'amavuko umugore we nyine ubwo uwo babanaga wavuba kuko hari abandi yatunze yari afite imyaka 43 mbe n'ibiri amukubye kabiri bivuga ko rero uwo mugabo yujuje imyaka 43 ndavuga ngo dusubiye inyuma yaba yarujuje imyaka 43 uwo mugore abana afite we umwaka
harije ubwo waburimo bivuga ngo rero yuko ndu muntu nushaka no wenda twe nka kagize ashaka kubona nka gahinja kagategereza oya wabukozibara imyaka uruhe rukundo kandi ushaka gusanga wakozibara bakakuzirika nabi cyane oya ntabwo ibyo ndari byo mvuga ndavuga gutegereza araba nyine nakubwiye ngo gutegereza kw'abantu none se rege biratandukana mujye mwubaha abantu b'igitsina gore kuva ku ruhinja rwavutse kuzageza ku mukecuru any time inzira zanyu zishobora kuzakuruwaza ibyo bintu uvuze nibyo rege kubera yuko ngewe ejo wundi hari umuntu agiye twagiye guhemba bagiye hari abakobwa najyaganaga no gusuhuza mvuga nti mukobwa dutuye nkabwa nti tunitsi tugenze twanjye naba nisuzuguritse ku myaka yanjye mvuganye nabo ariko ubu ngubu icyiza wowe nuko ukuntu bameze barakuze baranabyeyi babaye ababyeyi ahubwo no bangira inama reka da ariko umuntu nyine akora vuba cyane cyane igitsina gore nkuko wabivuze hari umuntu ngewe nzi noneho yarabimbwiye ejo bundi turimo tuganira avuga ati nge ngo kiga muri kaminuza ngo arahantu yabaga mu nzu nyine uko akodeshamo ariko ngo abana na famiye nyine ngo ufite abana harimo ngo n'umwana ukiri mutoya w'umukobwa ngo yiga primaire uwo mukobwa ngo ngo yarakuze ejo ngo yagiye kubasura umuntu ubwo ari kanyiza mukeka abandi bose mukuyemo kanyiza nanjye ubwo yambwiraga iyo story nkavuga se uwo mwana kwiga primaire ejo bundi uramubonye ngo usanga ngo ni umuntu wanabwira nyine ibintu byo kuba mwana akundana ute kandi yagaga primaire utamuvugisha primaire ngo umwana w'umukobwa ari mutoya aba muri famiye kandi ubwo ngo umutipe yari akodesha kwiga kaminuza ngo abone ari umuntu w'umwana turanamwoza areba nyine bisanzwe ariko ngo aramubona ati kombe urabona ngo aranamwandikira kuri Instagram ngo akanamwihorera ngo yaramenjwe ubu buzima rero ni ntuza ni uruziga nyine ukoresha aya wishuka abantu umuntu naguhakanira ni mu izindiro yego urumva ibintu Regis arimo ababeshya mwibyumva umuntu nugerayo ukabona ntabwo abyumva igendere Regis nzi ko ashobora kuba yaratangiye gutereta byo muri wawe ashobora kuba ari imbere atari uwo ndabeshya ashobora kuba yatangiye gutereta nko 2004 ibyo muri za 2008 natangiye gutereta nandi yaratoravuga ntabwo mbyemeye 2008 mbabwiye sitori yigeze kubaho niga primaire narigaga muri primaire ubwo si mu wa kabiri wigaga sitori yigeze kumbaho niga primaire primaire mu wa gatatu nigaga mu wa mbere ni nko mu wa kabiri ni intambara y'inani n'umunani y'i Burundi kaho muri primaire nasi ubwo wabigenje twaranditse amabaruwa nasi ubwo mu wa mbere wanditse amabaruwa cyangwa ni byo yanateteshaga ibintu bitandukanye nk'ibyo nakuye mu rugo byo kurya niba ari nka sukari ndi mpamvu ke twabaga tutuba kubona sukari namuhaho gake ari gata ubwo tukaba murakundanye amazi yabaga yabuze nko ku ishuri nyafite nko mu gacupa irya karitsiye wateretaga nko kwanda oya muri karitsiye we ntabwo nateretaga bari kunkubita bakaba papa yaradiye hagati ntabwo yakina nahimbiraga ku ishuri yabana ngewe wari mwendo se kanyuzo wigaga mwendo se kwa gace sura hazi ndahazi none ntabaga abakobwa benshi beza cyane none hari umwe wa Teresa hari unakundaga cyane ndakubwiye ngo icyo Regis avuze ni ugukunda kuko ngenda ndabyibuka niga mu wa mbere reka ushobora gukunda umuntu ukamara utabimubwiye cyane oya nibyo ngibyo byarizanaga buriya urukundo niho nge narutinyiye hari ibintu byikoraga ariko mvuga mbwira umuntu ukamara ukunda ejo bundi kuri vuga byo n'ejo bundi byo ntabwo wavuga ngo nimubwiye 97 uri muri primaire ugiye kugira utya ngo ushize imyaka ukonzo umuntu gusa njye ndi muhambere nanjye njya nibuka story kandi uko mukunze by'umwimerere pe wanamubona yinyuriyeho ibyo ukumva uranezerewe ukagira ubwoba ahubwo oya ubwoba bwarazaga ariko ntabwo bwaburaga nyine habaga ari nka kokiteri y'ubwoba y'urukundo ikintu cyose igitima kikinaga ukagira ngo ukanitwararika kugira ngo utaza gukora nk'agakoryo kabi muri karitsiye umva aho natinyira ikaba yamusesekara aho natinyira umva nkubwire ibi Regis avuze yari n'igihe mu ishuri mwashoboraga kuba mwigana ndabyuka mu wa mbere ukavuga ati niba bamwicaje kuri ya ntebe bavuga bati mushaka uburyo mwicara babiri ebantu ukanyanyagira ukajya kwicara aho yicaye nawe urumva ari ibintu byikoze byizanye ndabyuka ro twiganaga ntari buvuge izina ushobora gusanga yarakoze n'ibindi bindi urumva ebantu hari umuntu wamuvuze kandi ubwo wamushatse kumukubita nawe yari umutipe
w'inshuti magara duturanye naravuze nti nubwo niga mu wambere ukoze ibara ati tugiye kurwana turakizwa na mboga njye najyaga ndeba abakuru bacu abo twava abakuru bacu muri karitsiye atukoze witwa runaka uzije bitaga boom kandi njye wagira ubutyo ariko nka kampeni none nitabire ibintu byo kubyina hari 2003 kubyina ndavuga n'umukobwa ariko kubyina bisanzweho narana interpretaga indirimbo za ba Iglesia sinara zisubiragamo neza amafunk ezazindwa harana n'imigaragaza cyangwa Chris Cross uririmba se ariko noneho kubyina ndabyibuka haje umukobwa witwa Cassandra aranzengurutsa twimbe indirimbo menye na gospel tuyibyina yitwaga na tamboli ari mu tamboli yo muri niyo ya mbere ya makoma yo ya mbere nari ariko na inzara ze niba nubuzikirimo sinzi baramukandagira cyane ariko sho mita mvuga nti ibintu hehe no kuzongera kubijyamo mita mbizinuka ushanje nti sinjye njya muri boom nahano nize none kwiga mu bigo bya bihaya imana bari ntuza bari hatari kinajyaga ndeba za boom nkajya mu madirishya nka uziko twebwe twiga secondaire uziko hari directeur yaduha uburenganzira ngo tujye kubyina imbere abanyeshuri muri secondaire bakoze ngo boom twebwe niyo nakubwiraga Directeur yavuga ati mujye kubyina nta kibazo kuko urumva ni ibintu byabaga nyine ari ntuza ari rare bibaga keye ariko yatanga n'uburenganzira ati mujye nta kibazo mujye imbere tugatinyana bitewe n'aho umuco w'ukituye ukaba utafata umuntu mujye n'umubyinisha arabamva hari igihe boom yageragaho bagitanga uburenganzira kumva mu ngone byakomeye ariko ari amatoroshi abantu materi ajya baho mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe abaho wenda hanze y'ibigo by'amashuri cyangwa wenda n'ahantu aturuka ubwo ni materi yabaga arwana no kugenda azenguruka areba abafunze ingone ariko ubwo boom yageragaho cyangwa se kureba filimu kumva mu ngoni byakomeye ntabwo umusubije ariko ari amatoroshi y'abantu materi n'aba prefe nyine mu buzima wayishaka ukayibona ugiye nko kuyigura kuko agira ngo zatumwagaho kuko ashobora kuba ari nk'ahantu mu mujyi akayitusha nk'inyamirambo kandi umuriro ukajyayo jya gukubitaga itoroshi ikaba yakuzanye mwibere nk'ahantu araho twize byasabaga araho twize yari afite ubwanwa bwinshi noneho aho doro zabaga habaga hije imyenda muri wari uhari icyo gihe noneho kaza ku gikuta wikuruka bangu gusa cyanwa yaba hari agahita gufata akagukoza ku bwanwa nyine natwe byabayo ba hari umupadiri watuyoboraga urumva ari izina twamwitaga ukajya kumva none yari afite ukuntu azambaye urukote akaza kutugwa gituma wenda wari ugiye nko gucika wenda akigira umuntu nawe ugiye gucika akavuga ati nanjye ngiye gucika ntavuge kuko ijwi rye twari turize none agacunga urimo uvuga abwira nk'umuntu ati ese tarama ati runaka ntabwo wamubonye ukajya kumva ukumva arakubwiye ngo ndahari ariko ngo n'ubundi ukomeze gahunda wari ugiyemo ari directeur yazaga kudufata yambaye igikote ukagira ngo eh nk'umunyeshuri ukagira ngo aragiye none ukabaza nka mugenzi ati ati nawe urageze ati se nta runaka wamboneye twamwitaga ni izina ry'irisirino kumva isa kuvuga ati ndahari ariko nto gahunda yawe ikomeze akaba aragucakiye eh cyane abaturira ukomeza nawe wari ugiye coach Rafika aransekeje uriya turashije abantu mateye baryitaga muri kure eh team kubita ukagira ngo ni ijuru riguye iyo tugeze kuri deba nk'izi hari abantu bahita babona amayide bahane harimo nka Jire nyiri urwanda kwa animatera Jire ashobora gukora kino kiganiro Jire nyiri urwanda kuri noyide mubonye ndike mesaje iturutse kandi ikagira nk'inyamirambo Jire reka ni umuntu wacu ni uwo kuri generasiyo tukoza mujya kungana byo ariko iyo kwibwira ko ntuza biragoye Jire ni umutara cyo ku mpande nyine yigaragaza ubungubu usa n'uwasezeye ku byishimo ariko ibibazo bya Rayon Sports bishyizweho akadomo byaravuze ngo ibibazo bya Rayon Sports byaranze Rayon Sports byaranze Rayon Sports bigomba kurangira ni igihe cyo kurangira kw'ibibazo bya Rayon Sports ati baca umugani mu kinyarwanda ngo na joro ridakya ya twigire makuru ahari abantu bakina filimi ndaza kubwira Samusure abakine muri Makuta ya filimi bafite Makuta se ni seri yitwa gutyo ajya akina bino bibazo byo muri siporo abigarure mu ntuzi kandi byafashe rimwe azi yabaye nka perezida wa Ferwafa ubundi yabaye nk'uw'ikipe mvuze Samusure nibwo ko ari umushuti wageze anniversaire mu minsi yashize mu bantu bari buraka uva kuri igikara uwo bita Julius Chita barabana se barakorana hari ejobundi yari yavutse ageze aniverisere uvuze aniverisere ubwo niho duhite duhera ku bantu bageze aniverisere bavutse kuri 10
numunani z'ukwezi kwa 10. Aiten Alexander Mutabazi na Fisi Bizimana na Rita Rutebuka na Keza Tevia na Kamanzi Conley ikimanisha tse Bexineza Noela Peter Mbarukeye Glorieuse wa Maria Arma Munezero Yves Gapfizi Alexia Tuisenge na Sarah Jones mugore mwiza cyane Sandrine Kayirebwa Karenzi Fanny Delphine Wase Mugabe Lewis Mutesi Queen Arma Munezero na muvuze Karasira Emmanuel Mutabazi Head Beatrice Uimbabazi nabo nze bagiza anniversaire training bagiza anniversaire bavuze 18 z'ukwezi kukuboza ne parabo ufite eh cyane barimo bitari Jojo Loxi akazobita akarerana nanko ko mutarama yivugaga umoza Derine akaza Sony Hashun akazobita Lydia Shamamba akazobita Ibambasi Nene kaho eh cyane hari umuntu nzi eh cyane rwose ahubwa gubwe neza ariya zaruba bahari Ibambasi Nene Nema akaza Gisele umugeni akaza na Tete na Tete akaza umuhire Claudette Claudine nobitari atansiyo yitwa Isabelle Noela Rutayisire yanje mfite iranzira mbere ari hari ya Imaputo umva ko twumva na Karenzi Fanny bagiye saba kuri muvuga ko no munsi tujye mu bakinyi rero duhere hano mu Rwanda hano mu Rwanda haruhari yes barahari ariko duhere kuri na mugenzi wacu umunyamakuru witwa Deus kuri Flash bagize saba kuri nawe azi ko enjoyinga uno munsi we Deus kapisa eh Deus arahari ahubwo wajya kwitira mwa mugani Deus rugo Eh ya, sport de aussi. Hanyuma bandi bavutse tuhere mu bakinyi, duhere mu mukino wa basketball. Hari umukinyi wavutse witwa Lionel Hakizimana. Aje uramuzi kundusha. Lionel ndamuzi. Ni muto kubunda. Yabaje 28 munsi. Yaba ari iyo. Lionel ni muto kuko ariko ishaka kuba yaba hagati ya 28 na 30. Yabiri ngaho mu Rwanda. Nina wa Lionel witwa Dafroza niho yabaga. Cyo gihe rero hari ibintu famiye yo kwa Manu, Manu ubwo ni umukwe w'uwo mu mama. Ubwo Manu afite mushiki wa Lionel. Manu uri kushaka kumuzi umuyovu mu APR aho zari mushikari mu gihe cyo hambere. Ubwo akaba yabantumyeho. Nibwo namenye Lionel kuko ni mama we yarambwiraga ati mfite umuhungu mutoya cyane ukunda basketball. Ambaza n'umukino wa basket se watunga umuntu cyangwa kuryo nuko ariko n'ubura Lionel ntabwo tunazira nyine nzimwuzi ku izina ntabwo ariko se urase ko tajya hinduka se bura cyane ye ntabwo nyine muzi ku isura Lionel ngiye mu kibuga nyine wenda kandi basket se ibintu byanjye sinje mbijyamo Lionel ngiye mu Nyanza rero Lionel we muhuye mwamenya na se cyane Lionel akora muri banki hano haruguru banki ya Kigali Lionel muzi Nyanza muzi kuri theory muri za kubera icyo gihe nyine kubera ndumva rwego yaratangiye gukina basket muri za 2001 nibwo yatangiye gukina aza yimenyeza ku kibuga kibe rwose none 2002 urumva 2003 nibwo 2003 gukina nibwo yatangiye gukina imikino ya interscore secondaire ariko akina muri tronco ndavuga none nko mu cyane koko nabyibuka yarari Nyanza cyo gihe yarari Nyanza koko twagiye gukina finali ya matronco me muri za 2003 Izabereye ni Nyanza amafinali y'abakinnyi yatangiye kwigaragaza ajya muri Christelle wavuye muri Coste cyane rwose hanyuma 2008 nibwo yaje mu ikipe mu mwaka 2018 icyo gihe abona umukinnyi mwiza wirushanwa n'ubutsinzi mu tamenshi niba mwana bivuze nti imyaka 28 kuri ubu ngo sinzi ko ni nka 29 nanjye urabivuze ndabyibuka ni 3 ashaka ko ari mu 87 gutyo koko impamvu yivuze wenda ni nka 33 biganye nzi neza w'icyo kigero bari generation bari cyo nange nemeranya na Fabo yari abantu twiganaga iyo myaka turusha imyaka 10 oya nge ndamuzi Lionel neza nyine umuzi nge ndakubwiye ko nziranye na mama we uwo uzanye nge muzi neza kurenza wowe none se wowe na mama we ni nduzi Lionel nge ndakugendera kuri information mwahuye ryari wowe mwahuye ryari na mama Lionel 2009 nge nahuye na Lionel 2001 kuba mwarahuye icyo gihe urumva wowe wahuye nawe nyuma y'imyaka 10 yabaga i Nyanza Lionel aha kora iki niho yazaga muri vacances
muzanye muri vacances cyane ngenda muzi Lionel kuva hakora iki 2021 kuko nanje impamvu none se ubugiye kuba 2024 ugeranya Fab na Lionel harimo imyaka nka 12 Lionel ngenda muzi 12 cyangwa 12 cyangwa 40 12 n'imyaka niba utarayigeramo rero urumva nyine iyo 2028 yaba ihuye none se uremera ko ego kuye 12 12 arumusha reka tuze kubaza Mpirwa Elise araza kutubwira ariko byo nge ahantu mwibukiye ibyo bintu avuze twagiye gukina amafinali y'ama tronkome cyane cyane ku rwego rw'amajyepfo bisorezwa Inyanza Mutarama yari ahari icyo gihe nitwe neza muri basket niwe ariko se wabona gutamo rutane ukurikije aya none se ko biri kabiri none se pufite ingaha nyene nangire hejuru ya tarante bibiri kabiri none ntumuruta bibiri kabiri ko yigaga bibiri kabiri ko yigaga secondaire ariko niko ingahe wo 25 none se Lionel ntiyone generation aruta kanyo oya oya nyene arakuruta ariko ni generation urumva nta kurusha niba kurusha myinshi ntiyarenze itatu ikintu kigora abantu rero ntago kizi hano muri football mu Rwanda nyene ko ni nka 29 uzi ikintu kigora abantu se 20 gusa sinemera ko yabarengeje 30 umva rejisi nanepo ikintu kigora abantu hano muri sport yacu hari igihe umuntu amenyekana ari mutoya bakumva yuko yakuze bitewe n'uko namenyekanye ati mutoya cyane kandi ntago yari ari mukuru nka shobozwa uyu munsi cyinjira nka shobozwa mu myaka 5 oya mu myaka 5 nini abantu bazavuga ati ari muri 30 azara cyakina ariko yone ntago ari mukuru ni muto ntabwo ari mukuru nyine kuri uza mukecuru dafroza niba ameze fresh ya ubwo rero urumva ko yavutse Lionel asigaye akiri mu kipe ya Peru niho ageze Lionel Hakizimana hanyuma undi wavutse ni umuntu iyo akiri mu kipe ya Peru niho ageze umuntu anoko nyine umuntu yashize nyine yakora yagiye akora hirya no urumva muri banke rimwe na rimwe imyitozo yari yarabaye mike ariko yongeye kugaruka ya no kuva kera kandi imyitozo no muri za tronkome na superi rwose se bavuga ko ari mu generation ya Aristide Mugabe nde Lionel cyangwa Aristide imbere nibyo Lionel 2021 yari muri secondaire ubwo wowe namaze kudufasha kubara aha gatwikomereza muri secondaire Aristide akaba ari we waba ari muto se oya Aristide yaba ari imbere Aristide aramukuriye ngenze ko Lionel muri 2021 yari muri secondaire undi wavutse rero mu bakinnyi mu bakina basket harimo umukobwa witwa Nadine Kendra Rutagengwa akina basketball mu ikipe ya The Hoops Rwanda yuje imyaka 24 ne poramuzi nine sekono namonye no muti turi di Rwanda rimwe nawe nine opsi numukobwa numugore numukobwa igara rito mubwire ashakije vuba igara rito nine nicyo gihe mubwire agire vuba ne poramuzi muti di Rwanda yarahari ari kumwe n'abantu bajya kuvuga igwanzu bajya kumufasha gucuruza mutarama nuri ya muri ba sigara rito sekono ariko nyine si nkantu bakubwira yuko rega hari no muntu umwinjije muri ntuza muri basket tujye mu buhanze rero buhanze rero nge nabonye za Ballon d'Or nizo zagize itangwa tariki 18 yakunze kurangwa no gutanga Ballon d'Or mbere kujya mu Ballon d'Or tukatugire kwa anniversaire rero anniversaire harimo umuntu bita Santiago Canizares Santiago Canizares yavutse 39 imyaka 50 n'umwe ni yo si benshi bamwibuka muri Valence ari umuntu ari ufite imvi hose zitarize ubusaza zitarize ubusaza n'ama peroxide yabaga yashyize masafu bigatuma imisatsi y'umweru inyine wabonaga ari umweru ijana ku ijana ukabona nk'uko abona umusaza w'imyaka nk'ijana ubwo ameze nka Nike mukunzi ukuntu asigaye ameze ubungubu ariko yarakangaga wana Santiago Canizares yarazina hari igihe Espanye yari ifite uwitwaga Santiago Canizares nandera ko kazi ya siwe yari umusimbura wa Cesar muri Real Cesar yafashe nako uyu wari uvuze nyuma yafashe afite cyane ring Casillas kuri finale yari buzafata asimbura Cesar atavunika ibaze ariko yarafashe ahita afatiraho nti birangira kariye niba mu Cesar Cesar yari yabibonye nuko Casillas ukuntu amateka yari maremare ukababwira ko yinjiyemo nk'umusimbura utari bunagemo rwose utarahabwaga n'ikizere namba ugeranyije na Cesar Cesar ni namba 1 na 2 akanikurikira ariko nicyo abakinnyi bagomba kumenya aka ubonye icyuho gito kitukigenderaho niba umuntu afite rwose ko umukinnyi ashobora gusimbura inshuro 50 atara confirm rwose werekane ko amerita kubanza Cesar yavuye mu izamu agendarira kuko yarazi neza ko uri inyuma nubwo ari umwana ashaka ko kugira ngo azamukure mwiza mu bigoye cyanabonye no kuri Canal Plus baragarutse Baptiste batangiye kuvuga abantu bavuga bati se yaba ari wowe Yesu Kristo aravuga ati reka tigewe se ko mbatirisha amazi ati kandi uzaza azajya batirisha umubiri umuriro ati uje nkurikiye nta no gufungura imishumi inkweto ndamuzi muvuze kazi yasi nibuka ku munsi w'ejo kuri Canal Plus barimo batwereka amateka ye cyo gihe ari umwana rwose ari maza akubita amaparade ateye ubwoba
n'abatoza bumiwe ubwo tubikomoje kuri Santiago Canizares bagize anniversaire mu Espagne uje imyaka 51 wazanye mu kipe ya Valence undi wavutse yitwa Gianluco Rero umona mugira ngo no mugabo mu rugo umuri cyo ikintu yarameze cyo ravuga ati uyu no musaza rwose mu rugo ku kubera iyo misatsi ariko yarazi yari umunyezamu yarakangagare muremure kandi zares none yayuze ari mwizama kaba ryose cyo no muri equipe nationale ntiyagize ibihe byiza bitewe yagiye mu ikipe y'igihugu akuze yahita navamo vuba na bwangu kuko nabwo yavuye amavunitse ariko kandi zares yagombye kuba rutaba basezerane na Casillas kuko ahubwo sinzi neza ze ko hari undi witwaga gutera hari undi muzamu wari waramwicaje muri nationale Subizareta cyane umunani niwe wari urimo yamaze mu gihe rwose Subizareta yes ubwo twavuga kubavutse rero ndumva rabo na undi wavutse yitwa Gianluca Pagliuca ari kuri muzi Pagliuca ni umutaliyani w'umuhanga cyane Pagliuca mondiali 94 wari mwizamu ni 98 kwanza ni wari urimo yicaza aba Buffon nabitwaga ba Oya, bofone no weje bundi. Ariko harundi wa Peruzi ni wanashije. Ariya Angelo Peruzi. Ni wanza munini cyane. Eshinge ibikombe by'isi bitatu n'abatariyani. 86, 94. Buriya byose yarari. Muzi gihe kinini we harantugeze gusoma balo. Sizo mu kinini mu ya Brazil muri finali 94 yamurobye umupira ashobora kuba ari Bebeto nzareba neza. Amurobye umupira agenda. Wa musizi ufata po turagaruka hura nawe. Ahita ufata rawo Overa uhamabizo uravuga ati baro urakoze kubutinjiye riri azamu cyane Pagliuca uraraga igo isangije we Zidane wamukubise za penalty 98 avamo nabi cyane eh ije imyaka 54 kandi umva yatsinzwe kuri za penalty n'abanya Brazil zabayishatu kuri ebyiri kuri finale nibyo navugaga rero ije imyaka 54 akaba araga igo afite isangije kugeza ubu ngo nta muraga kuraho mu champion w'Utaliyane niwe wenyine umaze gukora mu penalty nyinshi Yarazizi 20 nenye yarazikuyemo naho ndi muntu urazigeza muri bano bose turi kuvuga ba Buffon bano bana badona rumwe kuzamuka no Buffon na cyane umunani yakuyemo Dinosof amurusha amateka maremare bose batwaye ibikombe by'isi kandi bagaragaje uruhare wo rero yagiye agarukira ku kagozi reba nk'94 ukuntu byamugendekeye cyane kane badge yari yamuruye na ba masaru ni benshi bazihushije badge nuko bamurenganya ko se wenyine wari mushije cyane umunani ni nde wa ni gifite uruhara cyaraje gikubita poto Bariteza avuga ati kiranyishe arebye asanga ni poto nawe ni yaramenye ko byagenze Luigi Dibiaj yari ahoze abwira Zidane bari bamutumye Zidane mu kibuga baramubwira ati Zidane arakazwa n'ubusa ni umunyamahane uze kumushotora arabona rouge akagenda abwira Zidane ati mukanya ndakwica wewe imbecile ibintu byose ziri ku rwego rwo ruhara rwa feke feke tamenye ibyaro Zidane ari karuma kuko niwe mukino yari agarutseho yari rabonye ikarita y'umutuku ituma tarakinye kimwe cy'umunani n'imikino mu matsinda ya nyuma Zidane ari karuma Match irangiye amaze kumutera penalty ko Zidane burya ni wateni ya mbere. Iya nyuma iterwa na Rorambra niba nibe. Rorambra yakundaga gutera ya nyuma ibaheje intsinzi. Amubwira ati ariko ongera unyice nk'uko wabivuze ngo uraza kunyica. Undi ari kurira aho ngaho uje penalty yica aho ngaho arimo ararira. Ati nyica se. Ati ko wansezeranyije kunyica. Ati ndahari. Ya nibwo witwaga Christian Karembe yahise azarubwira Zidane ati sigaho nuko numwe numukosore dufite demi finale nibyo nibyo byaranze siporo cyane nibyo ariko bya Ballon d'Or ya mbere yahawe witwa Stanley Matthews yabaga mu ikipe bitaga Blackpool muri 56 Bwongereza Ballon d'Or ubwo arije bwa mbere umupira ukoze muri zahabu ahaga umukinnyi w'umunyaburayi icyo gihe ukina iburayi witwa neza kurusha abandi icyo gihe niko byari bimeze arushije Di Stefano witwa Raymond Kopa bose bari Real Madrid amanota itaratu kabiri witwa Joseph Mazopus tamwitaga stratege yakinaga mu ikipe ya Duclair Prague yo muri Czechoslovakia niwe wafashe Ballon d'Or ku munsi nk'uyu arushije witwaga Eusebio Munyaportugal na Karl-Heinz Schenlinger ubwo yari umudage wa kinaga yari umuhanga cyane aho tugeze itaratu kabiri Schenlinger wari aratsinze igitego ariko ndumva hari muri yari umuhanga cyane aratsinze igitego cyahesheje abadage insinzi nawe Schenlinger Ballon d'Or ya 2001 yitwa Michael Owen wakinaga mu ikipe ya Liverpool arayegukana arushije Raul wa Real de Madrid n'uwitwaga Oliver Kahn umunyezamu w'ikipe ya Bayern Munich
hari 2018 nibwo ikipe ya Manchester United yirukanye Jose Felix Magath Mourinho. Ariko rero Mourinho afite n'umwako. Ejo twabaga ko 2015 ku itariki yabanje nk'ejo ku 17 z'ukwa 12 yirukanwe muri Chelsea. None ku itariki nk'inibwo yirukanwe no muri Man U. Ya, ubwo rero ngibyo ngoko turi kumwe na Airtel tubwira ati mwe mutere story. Ntabwo twabaniganije ijambo, ntabwo kupa cyangwa ngamanyita gushirireho mu gihe wahisemo tera story ya Airtel. Yabi uyu munsi y'icyumweru cyangwa y'ukwezi uhitamo ikunogeye ukanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 4 urwego ubundi ukagura ipaki ya tera story ikunogeye. N'abagabo cyane kabisa dushimira super bayoboye kubikoresho by'isuku. Papier hygienique ya mbere ni ya super, papier mushwari ya mbere ni super, papier serviette ni super, ariko bakanagira n'isabune ya super mu kajerikani yanditseho super mu kajerikani ka litre eshanu iranguzwa ibihumbi byo satu wa mugani w'abaganda bitatu. K&M Sports batubwira bati mumeze mute, muze tubambike ibikoresho bya sport original by'umwimerere bivuye i Burayi. Tuvuga umwimerere no kuba barangura i Burayi bano bajya ku nganda z'i Burayi, ni ryo duka ryonyine rigera ku nganda hari i Burayi. Bavuze bati handi twarangura, reka twebwe tujye tujya kuri Adidas i Nuremberg mu Budage, tujye kwa Nike mu mashami atandukanye mu Bwongereza n'ahandi, tujye kwa Erea na za Puma mu Butare no mu Budage. N'abagabo cyane K&M Sports ukeneye kudiringa nabo no kubahamagara kuri 0782 8686 87 hateganye na hotel Kapi kuganda kamabuye mu mujyi wa Kigali. Tudatinze makoni tujye tudatinze mu makoni ka dufata karuko gatoya tuze mu kane gato tutangira kuri kuburyo burambuye. Karera uramuzi Karera Karera Kayoro Taramu ufite inyinya ndetse n'undi mutaramu banyoherereje ubutumwa buhuza neza bati wobita Lionel ntabwo yarenze imyaka 31 yaba ari myinshi agatubuye. Reka tudatinze kuko dufite umukanya gato saa ine debat turaza kuba tuganiraho n'abantu babwire bazi ko baduha ibitekerezo hakiri kare zitaragera mu myaka 20 ishize. Ubwo birumvikana tugiye kureba abakinnyi tubona kuri buri mwanya bagiye basa nk'abigaragaza kurusha abandi mu mupira w'amaguru muri rusange, ariko hamwe ariko nk'abantu bagwari mu mupira kuri iki gihe barawukurikiye muri iki gihe cyose urumva guhera uyu munsi tukamanuka kugeza muri bibiri muri iyo myaka 20 ni bande bagiye bigaragaza batwemeza. Twabonye abakinnyi, twabonye abataka nka bagatete, twabonye abakinnyi batandukanye kuri buri myanya bitwa ba Manfred ba Masango, twabonye ba defenseri ba tera gatake reka bisa ziyunguruye, twabonye abanyezamu bakora parade, twabonye n'abafana reka biyaminiye nabo tuzabatekereza muri icyo gihe. Twabamuze Kanyampire bavuga bati bimeze bite gusa twibutsa abantu yuko ibintu biza gutandukana n'amakipe twagiye dupanga muzi neza yuko twagiye dupanga ikipe z'ibihe byose buri kipe ukwayo buri kipe ukwayo urano tukaza kuba turebera hamwe abakinnyi baranze n'imyaka 20 ishize kuva mu 2000 kugira amagingo ye kuri buri myanya tukaza kuba duhera hehe. Uyu munsi muzamu turavuga abazamu ndetse na bamyugariro wende ejo ku gatandatu tukomezaho byose ku munsi w'ejo kuko dufite ikiganiro kirambuye cyangwa satu. Yes hanyuma mbere yuko tujya kuri iyo debat tunyure ku makuru kugenda avugwa duhere kuri Sekafa y'abatenge imyaka 17 ikomeje kubera mu karere ka Rubavu kuri Stade Umuganda. Uyu munsi nibwo imikino mu matsinda yose iraza kubirangira tumenya amakipe agiye muri kimwe cya kabiri kirangiza. Ubwo birumvikana agomba kuzakina yitoranyamo abiri azagera ku mukino wa nyuma ari nayo azahagarara kano karere mu mikino ya nyuma y'igikombe cya Afurika kizabera mu gihugu cya Maroc. Uyu munsi rero guhera ku isaha ya saa sita hari umukino urahuza ikipe y'igihugu ya Djibouti n'ikipe y'igihugu ya Tanzania. Ni mu itsinda ryacu tunarimo rya B. Ni umukino Tanzania amaze kubona tike yo kujya muri demi finali ahubwo ishaka gukonfirima kugenda nyine imeze neza ari ya mbere. Tanzania irakomeye mu bana hari ikintu Tanzania yakoze iki navuga ngo twe tutakoze muri ino minsi mu mupira w'amaguru hari ukubaka kira kintu cya competition cya ambiance iryoshye tubona za Simba na Yanga barakina bikaba intambara ukabona intambara itari y'amasasa ariko ya ambiance ukabona ko bamwe barashaka guhiga abandi mu kuyerekwa ko hari icyo babarusha mu gutegura cyangwa mu kwitegura mu kwiyubaka buri kintu cyose hari icyo ariko hari n'ikindi kintu umupira w'amaguru bawinjiye hasi babonye ko kuko umupira wa Tanzania umaze igihe kintu twawita nk'umupira wo kumunwa wo kwimpaka cyane wo kurigara ariko
ariho byaganishije ku guhatana twabonye kubijyanye n'amakipe cyane cyane Simba na Yanga nubwo naza mu yari yajemo ibintu nk'ibyo ryo ukabona isa nkaho isa n'isubiye inyuma ho gatoya kuko aza mu harije yari yazigurukanye yajije ariko ubu muno minsi ubona ko sigeze gutwara Sekafa igeze gutwara Sekafa na mezi cyane inyuma muri no minsi yasubiye inyuma nyuma haje iki kibazo sinzi umuntu bavuze eh hari umuntu wize kwitwa Imana wayoboraga nundi naza mu gu eh cyane wandi bavugaga waguze migi hanyuma yakitaba Imana migi bagahita bamwirukana cyane eh hari umuntu yoboze warukomeshye cyane yayoboraga muri azamu nyuma yo kwitaba Imana kuko bivuga ko umupira cyane cyane kuri la kipe ya Azamu FC bura yari mwobakeyo cyane no umuntu wabyumvaga cyane wumvaga umupira warutangiye no kugira ha igeze ari ubucuruzi bunini ariko twe turikura kuri department y'umupira waruhari buri bintu byose bibaho hari igihe umuntu ubusanga mu kintu ari we kaganga cyangwa se ari ubyumva anavuga ari kijyana akaba hariho yabyo yakora yaba adahari ugasanga ikipira biranze nko kuri Arsenal bura David Deyne mbona ari we ariye niko bamwita ubona ari we nka Arsenal yunguruye yari yubakiye aho agendeye nta wundi muntu wigeze uza ngo yubake Arsenal wengaragare ikipe yatanga icyizere no mu bikombe wengaye usiga bikora wenyine wengaye bikoraga wenyine ubundi barafatanyaga iyo rero cyo nayo bikomojeho ambiance twemeranwe ku mupira wa Tanzania no muri aka karere usha n'uwabagande ntanano bihuriye uri hehe n'uwabarundi byemere kuri iyo kintu cyuko byabaye ikirori eh wabugira ngo nubukwe babwabaye cyangwa se concert cyangwa ikindi kintu uri iyo context niho biri kugana eh gusa ariko wenda tuvuga ambiance ntago twaza kuvuga ambiance buri giba ko hari ikintu cyiza abantu baza kure bubakiye barayubatse eh none iyo kitwavura kubiye no kubaka muri buka neza ari umutoza mu Brazilien ntago nibuka izina watozaga ikipe y'igihugu nabwo Tanzania kije mu gikombe cy'Afrika hashize igihe kinini ariko numwe mu bantu bazanye muri Shongasa abantu bari bamuzi bitwaga badanye mu Rwanda bari benshi uko batwe tumenyereye ko Tanzania ihora ari abakinyi bazamo buri gihe ba macupa bande bose bamatora haraza muri Shongasa ufuturutse iyo mu byaro noneho bisa naho bashaka kuba baraje wenda gukanguka kuko igihe yahamaze yagiye azamura amazina atazwi noneho nyuma kuri ubu ngo twavuga ko ikipe y'igihugu muri Tanzania bano baragenda bategura si ugutegura gusa nko kutuvuga wenda gutegura no gushyira mu bikorwa nacyo ni ikindi kuko ikindi kintu wenda navuga ku ikipe zo muri Tanzania bwa buryo twavugaga bwo kuba ambiance yaraje bagira n'amahirwe bafite uburyo azamuyerekana imikino yabo bigenda biborohereza ndetse urubukomere bwa championnat ndetse no kureba uburyo ama equipe yose yubaka bituma buri equipe yose ikanguka nge naje kureba uburyo muzarebe transferi zirimo zikorwa mu gihugu cya Tanzania nubwo tuvuga ngo izi zazamo za Simba na za Yanga zizazana abanyamahanga ariko mu bakinnyi nk'icumi baguzwe uzasanga arimo abene gihugu nka batatu buri equipe yagigura bivuga ngo baturutse muri ama equipe mato mato aho twa tuvuze kubaka ya ambiance kabujyohe cyakirori koko ya spectacle ari ibikenewe mu mupira ariyo twese ubundi tugenda dukurikiye yugiye kura match ya Kigali na Gicumbi buryo wikurikiye ukayibura wenda ugataho ayibuze ariko buryo niyo ibitujyanye ya icyo kintu baracyubatse ariko bigaragara ko no mupira w'abana bawubatse batekereje icyo kintu bavuga ati ibintu bitaza kuguma hejuru gusa niyo mpamvu bashobora kuba baragiye mu gikombe cy'Afrika ni mu minsi yashize yego cyabagiye imyaka 17 bagiye bari bariyo batekereje 17 baje no kubona umusaruro wari kapiteni wabo ni umusore wibereye muri Leicester City y'abato ejo bundi yaje ayoboye niyo wari kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Tanzania mu batarengeje imyaka 20 bongeye kubona itike nanone yo kujya mu gikombe cy'Afrika kizabera muri Mauritania cy'abatarengeje imyaka 20 bazajya babonye itike yo bona bayikoreye barakiriye ariko baba ba kabiri batsindwa kuri finali na Uganda rega ariko byibuze urumva bagiye yobo cyane niyo shamwe tutagiye murumva rero nubwo ngo competition yagiye mu makipe y'abatoya kubera yuko nimba Simba ifite ikipe y'abatoya ntago bemera ko yangi batsinda ubwo nta kindi bakoresha n'ukukomeza nyina abatoya babo kugira ngo nundi ubwo buryo bazamuka nyuma icyo cyo ejo bundi nitwumva ikipe ya Tanzania ihora mu gikombe cy'Afrika ntituzatangira kuvuga ngo ariko ngo natwe ngo kuki Tanzania ijye ngo nitwe nitugiye ngo ari abaturanyi ngo bacu ngo kandi ngo tureshye hanyuma ariko kandi nitwibagirwa nuko hari ikintu wenda hano mu Rwanda usanga amakipe amwe namwe yihunza inshingano zo kuba yarera nibyo amakipe impamvu nta none se reka nze nkubwire inshingano nuko zihunza reka nze ngo urujye atari kuzihunza amakipe siyo yakagombye kuba ijana ku ijana ariyo azana iyo police niyo kuko none se amakipe none se reka nkurugero uyu munsi APR yashyizeho academy iri kurera umupira APR none uko yagashyizeho abo bana bazatera imbere bate nta rushanwa babamo
ubwo urumva ko ariko urebye tuvuga nk'urugero fati burayi ariko ese n'indura ni leta cyangwa na makrebe ikipe nkandera reka ndebe ikipe iba no mu mupiro hasanira yise niba ntaje niyo rigira iyo kipe irabizira iyo cinire irayigira ngo ikore iki wa mugana ize nta nyine nicyo kibazo twavuga tutine ubu wayive base ushobora gusanga nuvuga ngo hari iryo rushanwa n'ubwo twagiye dutaka yuko nta rushanwa rihari ariko noneho ni nacyo kibanze rero rinahari rinahari byaba byiza kurushaho kuko nabo bana babasha gukina amarushanwa ariko nyine twahita tureba ko byahita bino nitegeko makipe twavugaga n'ubundi ko gomba kuzana amakipe y'abatoya nuvuga ngo sigite nibanza nimba hari competition y'abatoya ntago sanirize bayagira ngo iri bukene na pe n'urugero itashatse abana iri bubashake hanyuma rero bagende bakine n'amakipe yose abwirizwe cyangwa se asabwe gushaka amakipe y'abakiri batoya bitume nubundi abo bana bagira competition uko ubu ngubu ni gituma amakipe yose atagira abana nuko nta naho baza gukina hese nundi abapere niyo mvaje mu division wenda nubwo wenda bitazaba bahise babagira intare ariko ubu ngubu se urambwira ko academy ka pere abakinyi bagatsora urwego rwabo bariho nyine ubu ngubu hari umusari competition bameze gutya babikubye nka gutya urumva ari ikintu kigoye hano ngaha kubona competition aho bakinira ni hehe ntago bakiri ubwo buryo nyine bwo kugaragaza impano yabo urumva bakina hagati yabo ubwabo gusa nanone kuri ako kano Fab yaravuze impamvu araho wenda ndi buse nkuhuza nawe urabona nubwo tuvuga ngo nta competition zihari tubyemere koko ntazo ariko se noboye bushake wenda ndi ma equipe yagize kugira ngo abo bato bazamore ari kuvuga ibyo maze mwibuke ko dufite academy 400 izina za centre ya ma centre de formation bita ma academy yo haza kuba ari selectire ibyo bahuriramo mu rwego rw'amarushanwa ahoraho nizo zakanguka kandi zinakangutse uburyo bazitubwira ko ari 400 ubundi izi ariko ko zikina nta nubwo twakabuza abakinnyi bakiri ariko benshi uzarebe niba bajya no gutora ikipe y'abatarengeje imyaka 17 cyangwa 20 aho hose nta nubwo uzumva bahavuga dore ikintu cyaryo hari basanzwe wenda bamwe tuzi basanzwe bazamura abana bo izina ryabo ryazamutse dore ikintu cyaryo muri bino bijyanye no nano marerero reka twa kwita kama academy buriya ntago twa tuvuze ngo niba bashyizeho champion ngo baze bakinye Kigali ikipe ivari gite bura bakinye bakina mu mazone kubera ko amakipe menshi usanga ari mu ntara za Gatsibo nkubwo twavuga ku kipe yacu y'abatanye imyaka 17 uko benshi bavuka muri za Gatsibo na Kayonza na za Nyagatare ko ariho hari abakinye benshi ariko buriya bashyizeho uburyo bakajya bakina mu mazone wenda akazabaho ibindi bihuza amazone bitewe n'amakipe yagiye azamuka ariko uri mwaka bigahoraho byaba ari byiza byatuma abakinye benshi bazamuka cyane kuko nkubwo uzaganira wenda n'urugero wenda byatuma icyo kanyisa avuga nange nemera bashyizeho nk'iryo rushanwa byakangura n'ababa ndi tuvuga ngo wenda ngo ntabwo bafite muri gahunda cyane ko byaba ari itegeko nayo wabishyiramo ubushake ngiye kugurugero nka David ari muri The Winners nk'imuhanga buriya tubona ko havaye abakinnyi benshi baza no mu makipe ya Kigali ariko uzarebe we na abakinnyi bikinira ku giti cyabo cyangwa se bagakina na yaka centre ndi begeranye hari muhanga yitwa kwa umva no kwazinga bisa nkaho bwo batagikora kuko no bundi yaramukoresheje gusa nange nengiye kwatanga urugero kuri kikanyiza avuze urebya impamvu n'ama equipe rimwe na rimwe basa nkaho babirekuye reba nka David buriya arahari n'abakinnyi be usanga aribo muhanga bamwe na bamwe ijya kwaka kandi nabo bwabo baragafataga mbere bafataga inshinga rugasanga junior ya flash wenda nabo barakina zari zihari Fab ari kuvugana wenda utekereze ko academy byonyine kuyitunga nayo hari igihe byaba nk'undi mutwaro usanga ikipe ziba zisurviving sibyo nk'izi ziturere gusa impamvu ngiye mbona ko atari umutwaro ntabwo ari umutwaro kuko wenda ushaka gusanga ikipe mu bushobozi ifite abo bakinnyi muri academy bataba mu kigo runaka wenda bakora imyitozo bataka kuko tuzi neza uburyo ki imikoro y'ibyo twita academy hano mu Rwanda bikora aya manuze ma academy twita aba academy 400 ntago ari ama academy afite ibigo acumbikiyemo abana n'abana bahura ku kibuga bagakina none icyo mvuga nashaka kuvuga ko atari umutwaro niye kipe igura idakora recruitment ya miliyoni zirenze 5 kuri sezo ku mukinyi kandi umwe izo miliyoni 5 utanga ku mukinnyi umwe buri mwaka ese ubishyizemo mu ntuze muri academy twavuga ngo na academy si inkweto gusa batatu waguze gutyo shampiyona bayikina ikarangira umukinnyi wazamukiye muri academy k'ikipe nta wundi aho ahanganye nawe ahatanye nawe ntabwo azakubera umuntu nanone waza ngo ugakubera intwaro ku kibuga icyo nishisha avuga benshi baba ni imfabusa nyine biraza kugenda bite icyo Fab avuga icyo twagiye tubona nta nubwo bo bigeze bashyiraho uburyo bwo gushyiraho izo academy ama equipe bafite abo bakinnyi kuko
na mbere hakinwa ama junior niba mubyibuka barabakinye bajya gukina bagataha ariko hari amarushanwa nicyo namunone kanyiza avuga na regisi ukumva ko kirumvikana bo bakabikoze wenda bikagira umumaro cyangwa se bigasunikwa cyane no kuba hari amarushanwa bakina ariko nabo banyira ubwite babitekereje ikomeje kune no rushanwa ari kubera ubavuka mukaya turaje turisoreza ho nyuma y'isaha nibutse abantu bashaka gutumiza ibintu mu gihugu cy'Ubushinwa bitarama pirate ukakugeraho byihuse cyane mu gihe kitarenze iminsi 7 no kwifashisha urubuga rwa internet rwitwa Y3 akadomo gumaho akadomo com cyose barabigukorera kabisa ubikugereze hano ibicuruzwa bya butavuye hano ubanza kwiyandikishaho kugira ngo bakumenye mu dealing ibindi bisobanuro n'undi se urebye wabahamagara ku 0782 13 1895 tuze nyuma y'isaha kane cya reka dufata akaruhuko gatoya cyane tuze nyuma y'isaha tujya no mu yandi makuru agiye atandukanye ari kugenda avugwa dusoza kubijyanye n'iyi equipe ya Ethiopia no muri Kenya bisa nkaho nta kizere bifitiye ariko Kenya nayo yigira amahirwe ikaba itaranyagiwe ikazamuka ikajya muri kimwe cya kabiri ntago nzi ko ikipe y'igihugu ya Tanzania yari kuzabikura imbere muri kimwe cya kabiri kuko Kenya n'ubwo yanyagiwe wabonye ko nayo iratera oya ntabwo itera jya nayipinze kuri match ya Ethiopia hari abananiwe gutsinda barakinnye barakina icyo nababonye bihariye imbere y'izamu wagira ngo ntibigeze babigisha guteramo abana bagira imbere y'izamu kenshi ariko kuba aggressive cyangwa se kumenya gushyira imipira mu izamu byaragoranye barakina utuntu two guhererekanya hagati ukabona no muri defense bikarangira imipira bayitakaje rero nacyo cyatumye Uganda bakosora cyane ya ubwo nibyo ngibyo ubwo byawe ndabantu ari kuvuga ati Tanzania itsinde Djibouti bitego byinshi Rwanda rukomeze abantu bagitekereza icyo kintu bakwihanganya ubwo tukishima koko ko wenda tutagiye kubatizwa koko reka tujye gutegura twarize twaravuze tuti abo ngabo nabatara boni somo batarumva hajya niko nabyita ubwo barashaka kumva rero yewe abo ngabo babatizwa ibyo byabo byemerwe Tanzania iri rushanwa nge mbona ko Tanzania inyagire Djibouti ubundi tujye kubatizwa no kwiga isomo rya nyari abantu bigoranye abavuga bati twagenda tuganyanya tugategura sinzi impamvu abantu bari kubikweza cyane wo barashaka ngo twebwe dukurire mu irushanwa cyangwa se ibitangaza bitubereho mu irushanwa icyo ntaramenya ni ikintu wenda nka minisitiri wa siporo abwira abandi ba minisitiri bagenzi be nk'iyo bahuye yo cyangwa n'abadepite icyo babwira iyo kumva ku Rwanda rwakirisha ngo bajye batangira imyaka 17 mu Rwanda batajya babyumva ibyo bintu uko bihaba sindamenya abibabwira ati abibasobanura ati nk'abadepite ati tujye kudepansa wenda miliyoni 400 cyangwa 600 cyangwa aho imyaka 17 nk'iyavuyeyo kandi nta rushanwa ryaryo rihaba hano mu Rwanda akabasobanura ute abantu aho bavuye abo bakinnyi no kwikontraduiza none se niba baravugaga ngo yabatengeje imyaka 20 bavugaga ko arabanzamo se kurande rwa Tanzania natinyitse nabonye z'umupira bateye ubwoba ewana ariko ngo kumbuye gutsinda hat-trick ewana pe kibazo no kwiza mvona yari gikijeyo cyane cyane ariko bisa nkaho hagati ibari ifunguye ba yarageza icyo mbona kwirushanwa ku mavubi ntabwo abagira ngo iki suka je mpamvu nayo ndimo nkubwira nti no kwikontraduiza niba baravugaga ko ikipe yabatengeje imyaka 20 ntayo natwe twaravuze tutabatengeje imyaka 17 bona abahe cyangwa se bateguriwe urumva ni ibintu bibiri bisa nkaho bibusana ariko bikagaragarira ahantu twavuze tuti kuva ari ryo tuzakira arimo byinshi cyane biba birebwa bitari n'umusaruro mu kibuga iryo rigomba kuba rihari ariko ubundi niba uvuze ngo batengeje imyaka 20 ntabo tubona ari bo ahubwo bakabaye baraje baganyanyaza aya nabo bari kuzakenerwa mu minsi ya vuba cyane ugashyiraho batengeje imyaka 17 tubona badahari n'abatubwiye ko ari babandi batengeje imyaka 15 twabonye icyuma cyarabamazemo ariko ugiye yarujike nk'ikipe y'igihugu batengeje imyaka 17 ugakompara niba batengeje imyaka 20 wasanga iyo batengeje imyaka 20 ariko twari kubona byoroshye cyane kurusha iyo batengeje imyaka 17 nayo ari gukubitweza kabwana nayo twarukuza kwitabira igihe cyo mbona icyo mbona kwirushanwa ntago navuga ko twitabiriye kugira ngo tuze kuritwara ahubwo twitabiriye kugira ngo tube twahagaragara
kuko ndumva ino mikino ijya kuvuga ijya kuza yavuzweho byinshi rimwe na rimwe gushaka kuza kuba muri hejuru yabo batajyamo cyangwa se abandi babireka cyangwa se bagaruka gutyo gutyo ugasanga hariho kutavuga rumwe kwa no ma ekipe yombi ndavuga kwino ekipe imwe itabire no rushanwa ni yabakuru babo bari mu cyaka 20 gusa iri ni rushanwa twavuga ko nabwo bwa mbere bano basore bakinye kubijya ni rushanwa ariko none bigakomera kurushaho kuko bagiye mu rushanwa rikomeye ribahuza n'ibindi bihugu kandi bashaka tike kujya mu gikombe cy'Afrika n'iryo rya mbere aro navuga ni uyu ni umusingi wo kugira ngo nyine bimwe twavuga dutangira kare bagende bicere bategure ibintu birambye bitari byo kuba twajya twitabira buri mwaka kwa kuhaje rushanwa runaka kuko no dushaka kuzagera muri cyakerekezo 2030 cy'imyaka 10 mu gihe kizacyashyize mu ngiro ariko ugasanga nanone byatuguye no kuba twakwesa imihigo ya cyakerekezo kandi ndumva byagomba gutangira hangana uzagutenyera uze nk'aba bandi icyoma cy'amazemo izindi mpungenge mfite kuri aba bakinnyi kuza mwe na kipe y'igihugu yo mu myaka 17 ntibibwire ko babaye abastari abastari ko bashobora kuzwarabonye nta barenze babiri wa presidenta Impamvu nanjye nemeza kuri ako kantu warugarutseho nkaba bandi tuvuga ngo icyuma cy'amazemo kuko aravuga ko ari irushanwa rya mbere rikomeye bitabiriye ariko aba bategura bakubwira ko ari babandi bari muri Sekafa muri Eritrea batarengeje imyaka 15 ariko ugasanga benshi bavuyemo ngo kubera ko imyaka yari irenze aho utinyira babandi bavuyemo wakabaye nabo kurikirana unavuga ko ari bo bakinnye yose Sekafa ya mbere ubu baragiye nta nuzongera kumenya aho bari no gusubira mu masantre yabo uza turi kakazamuka ni uzongera kugaragara wenda mu kiciro cy'ambere cyangwa ahandi ubu rero kintu ngiye basa nkaho bahita bibagirana ikintu nza kwiye baba ikintu nza kwiye isomo ry'idicengere Tanzania dofashe rero inyagire Djibouti twe tube duhari tube duhari cyane yumve neza ubundi match zaza baryaje eh rega ni gucyumwerwa haba imikino de finale kuko 22 nibwo za mikino yanyu 22 ni gucyumwerwa gitanye iyo muzirakenewe nepo isomo reka ifatwe rero Koko bamwe barakibeshya ko cyavuga bati twarahanyanyaje ngo twarahanyanyaje ngo kukingwa imbere tutahura na Uganda ngo tukaba twayitsinda hanyuma mbere kutya kuri deba ari nk'umukanya mbonye sose kuri website ya Pele nawe nushaka kuyifungura urebe ngo ubuzi bwa Pele FC bwifuje kongera kugira cyo buvuga kuri bimwe byayivuzweho mu bitandukanye niko titiri ivuga bisomeyo tubanze tureba inkuru yanditswe na Ntare Julius akaba rero ari inkuru ndende ngo ibigamije ko abanyamuryango nkwitangira ngo bigamije ko abanyamuryango abafana ba PLFC ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange babona amakuru y'imvaho no gukura hujije rujijo ruterwa n'abamwe mu banyamakuru birengagiza gukora ikinyamwuga kubera impamvu zabo bwite kenshi bagatambutsa inkuru zigamije kwigaragaza uko itari nta na rimwe PLFC yakinye imikino y'ifuti n'andi makipe itabisabye ababishinzwe kandi ikabiherwa uburenganzira ngo ukine Inzandiko zose twanditse kandi zikakirwa n'abishinzwe ziri muri iyi nkuru. Nta kuntu rero abari bashinzwe gutanga uburenganzira bahitamo kuvuga ko mu mikino 11 harimo itatu twakinye tutabisabye kandi inzandiko zibisaba barazihawe bakanazakira. Niba atari ibindi byihishe inyuma, APRF se ngo ibona urujero ngo araho ruhera. Hasi bashyizeho ni baruwa isinyweho na Ferwafa ibemerera gukina imikino ya gicuti ibemerera cyangwa ko bayibonye ibasaba ni baruwa isaba isaba isabye uyu munsi ushobora gusaba ubuyobozi bwahaga wabwandikiye ntabwo bivuze ko mu gihe bataragusubiza ntabwo wemerewe kuko ndetse niyo abantu badasubije ni request kabisa barasabaga kuko yari match ya AS Kigali yatari mu mwaka 2022 umuntu utahakanye aba yemeye kugimbiza mu mugani w'igifaransa uvuga ngo kino di mo konsa udahakanye aba yemeye nyine urumva nacyo cyagaruka utakukurijeho abakwemereye cyane ubwo wenda bahise babifata ko babemereye kuko zari match eshatu mbona muri urwo rwandiko hari match ya 22 z'ukwezi kwa 10 APR na AS Kigali 25 z'ukwezi kwa 10 bagombaga gukina n'ikipe ya AS Kigali yari ya mikino ibiri bakinnye ndetse n'undi bateganyaga n'amavubi ariko ngira ngo ntibanawukine yari mikino itatu mbona muri iyi leta bari basabye hanyuma ngo inkuru zatambukijwe nabi ko ngo APR FC yaba itarubahije ingamba zo kurwanya no kwirinda ko ikwirakwiza rya coronavirus si byo koko ngo ibimenyetso bihari ngo bifuza ukuri bakakubona batarushye kuva mu ntangiriro zo kwitegura Champions League kugera kuri tariki ya 16 Ukuboza 2022 ngo bakinnyi n'abakozi ba APR bagiye bapimishwa kenshi byongeye dupimisha namwe mu makipe twakinye mu mikino ya gishuti tariki ya 14 Ugushyingo twapimishije Tenseri
urumva ubwo matariki bajye bapimisha ama equipe nago ndi ngwe nyiremo yose kuko ama equipe turabizi ko na Musanze yarapimishijwe na Bugesi iki inkuru ishaka kubituruka kuri kira kiganiro cyarimo na minister mu byatangajeho kuko niho inkuru zaturutse ngo mu rwego rw'igenzura ryakoze ngo na Ferwafa hasurwa ama equipe ngo agenzure kuko akomeje kwindikiza cya Covid kwa mbete cy'icyenda ugushyingo saa 4 za mu gitondo komiseri ushinzwe komisiyo y'ubuzima mu ishyamo ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa yitwa Dr Hakizimana Musa yasuye ikipe ya PRF ya PRF mu mwiherero Shyorongi mu rwego kureba ko yujuje ibisabwa bikubiye mu mabwiriza yo kwirinda Covid ngo yahawe amakipe kugira ngo abe yatangira imyitozo. Dr Musa ya nyuma y'urwo ruzinduko rw'akazi yatangaje ko asanze ikipe y'ingabo z'igihugu yujuje ibisabwa 100% ndetse asaba n'andi makipe kurebera kurebera nkuko APR yabigenje ipimisha abakozi bayo bose kandi kenshi kugira ngo bazatangire shampiyona bose bameze neza nta n'umurwayi. Mbere y'uko ikipe ya PRF isoza imikino ya gicuti yitegura imikino ya CAF Champions League ubuyobozi bwa APR bwari bumaze gupimisha abakozi n'abakinnyi bayo inshuro esheshatu mu gihe ari gukina umukino wa mbere wa CAF Champions League na Gor Mahia abakozi n'abakinnyi babanje kongera gupimwa Covid ku nshuro ya karindwi basanga bose ari bazima ari nabyo byabahesheje uburenganzira bwo gukina uyu mukino ngo mbere y'uko APR ihaguruka mu Rwanda yerekeza muri Kenya gukina umukino wo kwishyura abakozi n'abakinnyi babanje gupimwa ku nshuro ya munani ngo bageze muri Kenya bongera gupimwa ku nshuro ya cyenda hanyuma ndi kubona amabaruwa agiye atandukanye hari naho nabonye WhatsApp ngo bandikira ngo SG wa Ferwafa ariko nabonye hari n'ubutumwa bwa WhatsApp bwije SG wa Ferwafa ariko budusomera ko ngira rwose bamwereje ibaruwa bamusaba ko bakina imikino ya gishuti itandukanye n'amatariki twagiye tuyabonye ku wa kane ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 no ku wa ku cyumweru ku itariki 15 z'ukwezi kwa 11 byose na etense yari imikino ya gishuti basabaga ibiri ariko rero mu gusubiza ndabona SG yarasubiza barakinye Herosa I mean a meeting with PS let's discuss with him about this matter we'll call you back in a short moment turaza kugira ngo iki kibazo imikino ibiri se barayikinye tumanze tubimenye Sunrise na Etense Apele yanganyije na Sunrise kimwe kuri kimwe ntabwo Apele yahabwa atsinze Sunrise bikuri kimwe na Etense barakinye numva nibuka neza Etense se barakinye mara hari ariko ya Apele barakinye hanyuma wenda ikintu twaza kumenya ese Kanyizo aragikomeza yaba yarahamagaye mu nyuma yaba araje guhamagara mu buyobozi reka dusoze kuko hano message tubona kuri ya WhatsApp bari boherereje SG nawe agasubiza ko ari mu nama na PS hanyuma ubwo bahise bakomeza muri no nkuru bavuga ati ngubwo APR FC garuka mu Rwanda je gutangira imikino ya shampiyona 2022 ngo ngiye gupimisha abakozi n'abakinnyi bayo ku nshuro ya 10 nkuko mabwiriza ministeri ya sport na Ferwafa yahaye amakipe yabitikanyaga ngo nabwo basanga abakinnyi ari bazima binabahesha uburenganzira bwo gukina umukino wabo wa mbere wa shampiyona atsinze mu Kiyovu Sport ngo dusoze twibutsa ibyo benshi bazi APR FC ni ikipe y'ingabo z'igihugu iteka itozwa kubaha no kumvira ngo bityo abirengagiza gukora sinyamwuga bifuza kuyivuga uko itari ngira ngo bimenyetse n'amateka birabanyomoza tufata akaruhuko tugaruke mu kanya dukomeza n'andi makuru cyane ariko ino nkuru tuyisozaho inkuru yandi titire ngo yashakaga kugera gute ubuyobozi bwa APR bwifuje kongera kugira icyo buvuga kuri bimwe byavuzweho mu bihe bitandukanye ariko urebye inkuru isotse mu kanya bivuga giye ko mbona bihera kuri urujijo kuko amazi iminsi avuga ko APR nayo yigaragara no ku rutonde mu makipe mu nyamakuru makipe kandi byose bikomoka ku kiganiro Minister wa Sport aho nari kumva rero abanyamakuru niba barateruye ikiganiro minister yagiranye na zanzego zindi zandi nzego nyinshi cyane so byavugiwe cyane umunyamakuru ko yatora ijambo cyangwa se byatangajwe na minisitiri wa siporo ntabwo mbibonaho ikibazo kiko cyaba ari cy'umunyamakuru oya oya kuko uri kubona ko muri no nkuru bari bavuga ko abanyamakuru bose ngo muri no nkuru se ryo paragraphe ya mbere se ko nyine ngo urushijo kariho ruhera oya da ngo nukuvuga ngo n'urujijo ruterwa namwe umunyamakuru ngo birengagiza gukora kinyamwuga kubera impamvu zabo bwite kenshi ngo bagatambutse inkuru zigamije kuyigaragaza uko itari nubwo ngo ikibazo gifite abanyamakuru ngo bashaka ariko twebwe biragoye ikibazo cyaba kiri aho kuko na mbere yaho twe twari tuzi ko APR yapimisha nk'aha ntitwigeze tuvuga ko APR idapimisha twagiye tuvuga tuti bigezaho inapimisha abakinnyi bandi ma ekipi igiye gukina nayo kugira ngo yirinde iki ikibazo cya ivangira muri ya mikino yari igiye kujyamo twebwe ubwo twebwe twatunguwe n'uburyije ku rutonde n'abandi banyamakuru nibwo babigarutse bati burya nayo muze kumfasha yaba yagaragawemo n'ubwandu haba hari inama ya komite nyobozi ya Ferwafa yateranye ku itariki ya 11 ugushyingo uyu mwaka 11
Abibwa n'iki se? Atari ndebe hariya hakurya se? Ya Chagamande ama ekipe yenzikubwirije cyane. Yarabaye APR yaciwe na Yamande. Imikino ibiri yagicuti yakinnye. Umuyobozi bwa APR ngira ngo no nkuru Julius yashyize hanze. Kuko itahawe uburenganzira. Abayeho nanone kwirengagiza ibyo bintu byose byabaye. Uyu munsi niba tubonye ikipe yaciwe Mande. Ngo kwa yakinnye imikino yagicuti itahawe uburenganzira. Yarabaye. Cyo genera Rayon Sports na APR n'izindi mu zahanwe. Zagorira niba na Santa hanama. Urumva APR na Rayon ama ikipe bakinnye nazo. Match yahagaze ni zarahanwe. Ni match yahuzaga Rayon na ikipe yitwa Yarufa. Yarufa. Bayaga kuri 77. None si byo guhana byaje gutse. Byaje nyine. Amafaranga se yaranatanzwe. Babaciye amafaranga buri match ni 500 ariko pe n'ubwo yaciye miliyoni 500. APR yatanze imwe na 500 kubera imikino itatu. Ibyo bihano amakipe yabiciwe yari byishyuye ibyo icyo nicyo ntamenye ngo nuko baza muri Ferwafa ariko cyambere cyo bana kwibaza kuki babaciye ayo mande noneho amakipe ahanwa byo byaragaragaye byarasohotse yego byarasohotse inkuru zirasohoka Ferwafa ibitangaza ati ama ekipe ngaya jewe ndumva hano ati basitara abanyamakuru ahubwo ari aba izo nzego ari nibwo ni Ferwafa na ministere kandi arantu heza bari babivuzemo bavuga ko ngo bari bamenyesheje izo nzego ngo ntabwo bakabaye nyine bavuga yuko APR yarenze kumabwiriza baramenyesheje inzego araho babivugamo rwose ya reka twifatira karukonde mu kanya kandi tubisozaho ko ngo nta na rimwe ni cyagikana navugaga dushimira ufatanye kurwo bacu barimo magaze Bricotec bagira ibikoresho by'ubwubatsi bikomoka mu Butaliyani wabahamagara 0782 429 2026 niba ushaka kubakisha ibintu bikomoka mu Butaliyani by'umwimerere byihariye nibutse abantu kandi ko tuba turi kumwe na Yes Phone ni iduka riri hirya City Plaza gigabyte 128 telefone nka Common 16 ibiyifite yaba premier yaba S ni iduka riri garagaza cyane Yes Phone Inganzo poteri bakubwira bati waje tukaguha amasahani n'amatase n'amasoro n'ibindi bikoresho byose byo kumeza bikoze mu ibumba original made in Rwanda cyiza ramosi yerekaho bita ku munara hari duka rinini bigaragaza ibyo twarimo tubabwira kandi yanabahamagara ashaka kuba komande nimero yabo ni 0787 78 906 hari n'umuntu wari ngo navuga ko ya match ya penetensiri yarabaye Regisavuze ikintu kimwe cyanabaye communication itaragenze neza hagati y'impande zombi cyane cyane Ferwafa na APR kuko APR hari igikavuga ngo nta na rimwe APR yakinnye imikino ya gicuti n'andi ma ekipe itabisabye ababishinzwe kandi ikabiherwa uburenganzira ngo ikine none nabo bibajije kuri ya mikino itatu baravuga ati inzandiko zose twanditse kandi zikakirwa n'ababishinzwe ziri muri iyi nkuru nta kuntu rero ababishinzwe bari gutanga uburenganzira bagahitamo kuvuga ko imikino mu mikino 11 ngo ari mitatu bakinnye batabiherewe uburenganzira iyi nkuru rero ndumva twa niyo twarimo tuganiraho iyi nkuru yari isohotse ku rubuga rwa APR Football Club ariko muri uko kuyiganiraho urumva ko bo basa nk'aho barimo kushyira mu majwi abanyamakuru nubwo mbona atari ibyo gi bitanakwiye ahubwo nibashakishiriza ahandi ku mpamvu z'uko ubakakanya tuvugana ngiye kuri website ya Ferwafa sangaho inkuru yabaye posted on November 13th kuri 13/11/2020 titre yayo ni kuri Ferwafa kuri website ya ferwafa.rw handitse ngo Ferwafa yahanye amakipe yakinnye imikino ya gicuti nta burenganzira amakipe ya Rwamagana City Rayon Sports Alpha Rutsiro na APR kuri uyu wa gatanu tariki 13/2020 yamenyeshejwe ibihano yafatiwe kubera gukina imikino ya gicuti nta burenganzira babisabiye ngo anabuhabwe urumva hari ugusaba no kubuhabwa gukina imikino ya gicuti cyangwa kuyigiramo uruhare bisabirwa uburenganzira nk'uko biteganywa n'amategeko shingiro hamwe n'amategeko agenga amarushanwa ya Ferwafa ni muri urwo rwego komite nyobozi ya Ferwafa yateranye kuwa 11/2020 yize ku kibazo cy'amakipe akina imikino ya gicuti nta burenganzira yasabye cyangwa ngo abuhabwe yemeza ko ayo makipe agomba gucibwa ihazabu amande ringana n'amafaranga y'u Rwanda 500,000 ku mukino nk'uko biteganywa n'ingingo ya 8 y'umugereka wa kabiri w'amategeko agenga amarushanwa ya Ferwafa urutonde rw'amakipe yahanwe
Rwamagana City, ya kabiri Rayon Sports, ya gatatu Rufa, ya kane APR, ya kane Rutsiro. Aya makipe yose yahawe iminsi 30 yo kuba yamaze kwishyura ihazabu. Amakipe arashishikarizwa gukomeza gukurikiza amabwiriza n'inama bijyanye no gukumira ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19. Iyo ni inkuru iri kuri website ya Ferwafa. Iyi nkuru rero nkaba mbona inyu ihabanye n'iyo APRFC yashyize ku rubuga rwayo. Uko wanakwibaza ngiye ikintu nahise nibaza twabonye iretri bagiye batashinga cyane cyane mu nkoro nizisaba ntawe urumva nizisaba ariko ntitwabonye izisubizwa nese nibaza ntise wenda bagendeye kuri wa mugani wavugaga bati utagwakaniye abakwemereye cyetse niba rwo bagendeye ariko twacecetse ntagwakanire abayemeye cyane kuri icyo kintu ni bihe bya COVID ni bihe bitandukanye je rero nkaba mbona haraho koko bagiye basaba mikino gicuti aho natinye rero naho nabonyemo ubutumwa sinzi wabwandikira gwa SG wa Ferwafa. Kuri WhatsApp aho bagarukiye ariko umuntu SG wa Ferwafa yaje gusubiza ngo hello sir. I'm in a meeting with the PS, when permanent secretary. Let's discuss with him about this matter. We'll call you back in a short moment. Aho niho utinyira. Ubu n'ubutumwa bwaganiriwe hagati y'abantu babiri. Bugaragaye mu nkuru. Niho utinyira. Je ntakubeshye ntaciye ku ruhande icyo mbona. Nubwo ari kuvuga ngo abanyamakuru ngo babyitwemo nabe abanyamakuru bararengana icyo ni cyambere abanyamakuru sibo basohoye inkuru tubonye ku rubuga rwa Ferwafa kandi abanyamakuru bagendera ku makuru nk'ayo ngayo bakuye kuri surusenyirizina umunyamakuru bagendeye kuri ino nkuru akavuga ko APR yahanwa kuko yakinye itabyemerewe Rayon Rwamagana Arufa Rutsiro izo kwa eshanu nta cyaha umunyamakuru yakoze nta nka yacitse amabere nta mateka azabimubaza nkuko twabibonye mu nkuru icyo ni kimwe ubwo ahararengana Ejo bundi kigano numva gore urimo kugikurikira sinacyumvise je personnelo macya minister ariko mu makuru twamenye nuko yavuzemo amazina y'amakipe yarenze ku mabwiriza APR yayivuzemo n'izindi kipe nyinshi aho rero abanyamakuru baba bateruye icyo ministre Mimosa yavuze ntabwo aribo baza kubazwa ibya magambo ya Mimosa siko bayo yamutumye niba atari yo ubwa APR akabibajije minister navuga rero abanyamakuru kuko ari twese na ngufi nitwe tugiye kubonerwa icyo ni angle imwe mbibonamo nti binakwiye kandi uko byagenda kose ukuri ntabwo guca muziko ntigushye abanyamakuru sibo bahimbyiza inkuru sibo batumye minisita ajya kubiganiraho n'abandi bayobozi mu rwego rw'igihugu bari bari kumwe hajya abandi bari bandi inama minisita bari benshi harimo ndetse no wamenye n'ubutegetsi bw'igihugu yarari cyane yararimo ibyo rero ni inzego zose zibishinzwe APR rwose ni igerageze yumve ko abanyamakuru bavuze kuri iyo nkuru sibo kibazo abazanditseho sibo kibazo icyo ni ikindi ariko nkurikije nanone ngenda avuga mu busaza bwanjye bora ndisaziye nkareba nkabona aho hajemo message personnel y'umunyabanga wa Ferwafa ndabona ngiye wari bya bindi bwose ari we ugeraniwe nareba nabi akazi ke karagendera muri ibi bintu niwe unavuga ngo niwe bya bivuga ngo he ubushize uyu ni SG wa Ferwafa ugeraniwe n'akazi ke niwe barimo gushaka kugira ngo ibyagenze nabi byose ku musaruro mu amakipe ari gutanga ku myitwarire mibi amakipe ari kugaragaza bize bimwitirirwe haboneke icyo nakwita nk'igitambo kuri we nge niko mbibona sije guca ku ruhande niba ukorabona umutoza wa APR cyangwa bitarasobanuka byangombwa bitarasobanuka by'umutoza ikipe ya APR mukuru bavugaga ko ngo impamvu muri Gor Mahia babimenye mbere nuko ngo CAF yabyoherereje ubunyamabanga ndetse mbere ngo ari kubwa Ferwafa butinda kuboherereza ubwo butumwa buturutse muri CAF ari nabwo bavugaga ko ngo muri Ferwafa hari inkuru zavugaga ko ngo email yari yaruzuye bakaba batarabibonye kugengo babyoherereza APR avuga bati ubwo mu bunyamabanga barabicecekanye barabituzana none tubiguyemo ku munota wa nyuma cyaje byahitaga bihengamira he ku munyamabanga ko SG yaba yarabikoze nkana cyangwa se kubyirengagiza kubyavugwaga urumva ni ari cyo bita mu gifaransa bita book emissaire harya gushaka ubwo ndi kinyarwanda cyacyo nyirizina menya ari igitambo ni igitambo umuntu wa bya bindi byose biza guhirikirwaho kugira ngo ariwe bibazwa SG siwe wa izi nkuru abanyamakuru bararengana niba baranabitangaje kuko izi nkuru ziri kuri Ferwafa ministry yabivuze hejo ubundi ni n'ijwi dufite abo bantu baba bararengana tunikomereze ndumva twakomeza rwose kuri iyi nkuru twikomereze tujye kuri Deba Fabri twe twabivuzeho dutangiye n'ikiganiro ko hari ikipe turimo turabakorera niyo umunsi twayitangiye raje ariko twibutsa ku bantu ko ushaka inzu guhera kuri 15 urayibona ikibanza guhera kuri 11 n'igicura cy'icyura rwose aha ni muri nzuri
weba hamagare wumve niba ikeneye ihari kuri 0781 kabiri n'eshatu 0 1 2 3 anako umuntu ushaka kurya didoze yirye ipaki ni ayo 200 ariko watomboramo radio igare t-shirt cyangwa se minervari ya miliyoni naho nyine igare ariko no kutagira icyo tombora reka biterwa nuko waramutse ariko ni tombora izarangirana n'umwaka ejo ari umuntu watomboye igare rwose ukeneye computer original ku mafaranga gore ku 220 no kwishari company rw'umuziza ariko kuri muryango banza ruguru yes kahota urumva rero ko ari hatari Yes, yes, ubwo rero twakomeje tujye kuri iyo debat twavuga mu kanya gatoya. Gusa ku ikipe Hasta la vista. Goodbye. Hano umuntu hoze numva mubwira tari ko yisigi wavuye muri ibi bintu ko nubundi ibyo wajyamo ni biri familiare biruti ibingibi birusha n'agaciro rwo waba waninjiza menshi wanagirana no kwati ibintu ko mbikunda ko nagiye mu butoza n'ibi byo mupira n'iki byose mbikunda ariko yisigi kose ibi byose biri kugaragaza ko ari urimo gukubakubwa kugira ngo ibyagenze nabi byose utagize mu ruhare byose baziba bikwitirire abakabiryojwe basigare bigaramiye abakaryojwe imisaruro mibi imyitwarire mibi byose bize kwitirirwa umunyabanga wa Ferwafa bisa nabonye no bitakana ibyose avuga ku musore witwa Ishimwe Kevin tukiri no muri aperi we ngo aravuga ko atirukanwe nko ku mutoza Dira bivuga ahubwo ngo yaba ari mu bihano ndabyibuka uyu musore ikipe ya aperi ni match ya aperi na Kiyovu Sport match ya aperi na Kiyovu Sport uyu musore yagiye kwegera ubuyobozi bw'ikipe ya aperi afande Mubaraka agira icyo amubwira wenda nasaba imbabazi ngo arebe ko wenda nubwo batamubabarira ariko bamuhari rizileta bamwohereje ku munyamabanga w'umusigiro ubwo ariko ntitwamenye uko bimeze ariko uyu musore ku byiyumviro bye numvaga ku ruhande aravuga ati byibuze mbabariwe byaba byiza cyangwa se nubwo nahabwa ari rizileta ko n'ama ekipe hari yari yatangiye kumuganiriza icyo gihe nuko yambaye kure nashatse kumubaza nti se discipline waba warakosoye ariko ubwo amenye ko icyambere ari discipline nawe yajya hose twihute rero twihute kugira ngo tuze kuba tujyana n'ino minota mbone isigaye itari myinshi ibyo twavuga rero tuti mu myaka 20 ishize twarebaga umupira pe tukanagukurikirana twifuje gusangiza abadukurikira cyangwa se kwibukiranya kuko nabo baba barawurebye uyu mupira hano mu Rwanda nk'abakinnyi twabona babaye beza kuva mu izamu kugera imbere uyu munsi ntabwo turi kuvuga amakipe kuva mu izamu kugera imbere ahubwo turavuga zimwe muri position ubwo turavuga mu izamu ndetse no muri defense hanyuma ejo tuzakomerezeho kuko ku munsi rero dufite n'ikiganiro cy'amasaha agera kuri atatu tunabarekeye ku munsi rero tuzaba dufite umutumirwa Yannick Mukunzi hanyuma tujye kuri iyo ekipe Fabrice twapanze kuva mu izamu reka turebe ku bazamu kuko twagiye dufata abazamu twabona ko umwe imyaka 20 bigaragaje ni benshi hanyuma tukaza kugira umwe twashyira mu izamu muri abo ngabo harimo Muhammad Mose ngira ngo wenda benshi bamuzi aza muri Rwanda FC itajya muri Rayon Sport va muri Rayon Sport ajya muri APR FC nawe yagiye agera kuri byinshi mwene ekipe cyane cyane wenda ku ya APR ndetse aza no mu ikipe y'igihugu aza no gusezererwa mbere yuko kane itangira muri 2004 hanyuma ndizeye Medesire Ndanda wa APR uyu ni umuzamu tukavuga ko abenshi rwose kariyeri yose bamuzi inanga mu Rwanda mu ikipe ya APR mu bandi twasanze witwa Muhima Muyambo munyatanzania waje mu ikipe ya Rayon Sport abenshi bamwibuka kuba mubonye yefataga umupira ku nyabaga yivunagura yarimo aramazana inkunzi ingoma wa PRFC uyu mugabo wabanje gukina imbere biza kurangira agiye mu izamu ndetse kandi binamuhesha n'uburenganzira bwo kujya mu ikipe y'igihugu ya kane byarangiye ari rero ubaye number 1 cyangwa se nimero ya mbere mu izamu harimo Bakame Jarik Ndayishimiye yashyira amakipe atandukanyira Jeunesse yakuriyemo harimo Atraco harimo APR harimo Rayon Sport harimo Kigali arimo akinira kugeza ubu muri kariye nyine yihano mu Rwanda akaza Ishimwe Claude uyu ni umuzamu witabye Imana wamenyekanye mu ikipe Mukura Victory Sport yero Wazir akaza Ndore Jean Claude wamenyekanye mu ikipe ya Police ajya muri za APR akina Kiyovu n'umusanze arimo magingo ya harimo Bigirimana Jean de la Croix uyu mugabo wa kimwe ikipe ya Kiyovu abone wazamu twara ibyo dusanga rwose babi bikonyozi mu myaka 20 ishize hanyuma rero Regis Kanyizo na Nepo murabona rwose umuzamu wahiga abandi arinde tunabifashijemo kandi n'abadukurikira jewe ndabona
still aracyari Mahmoud Mosse kuko yurebye hose barabaye abahanga bakamenda mwibuka kuri match ya Atlaco wenyine nava ko ari nk'igikombe yazani yahesheje Atlaco ikaritumu nava ko nk'ayo match y'ibihe byose ye nubwo wenda turabituganiriza ngatubwire ko wenda hari izindi zayirenze ariko niyo match urubyiruko Atlaco kizana timu ya mabasi mbere mu matsinda ibitego yari yanyagiwe bageze kuri finale abantu bavuga bati nubundi bagiye kongera abanyagirwa ibyo abanyagirwa na Emerick na Aper urabyibuka matsinda ni parike n'igihe Aper itwara Sekafa ari wari mwizamu bwihe Sekafa ya 2020 oya na kare Aper ni bibiri na karindwi na bibiri na cumi zose Sekafa Aper yatwaye buriya ahubwo ya bibiri na cumi oya imbere yaho gatoya na cumi n'ejobundi njyewe ahubwo nzi nonese yatwaye zingahe ifite eshatu Sekafa eshatu mucungire rero ariko turaza kureba niba gusa Ndoli yagize ibihe byiza muri Aper pe agira ibihe byiza kuzageza Aper ibonye ko atarikiri ku rwego rwayo iramusezerera ahita ajya muri AS Kigali ko byagenzera ariko yaragize ibihe byiza nawe unumvisha aba banyezamu tubona barimo bahatana muri iyi minsi yaba kwizerana bakimenye banakubwira ko uwo bigiraho cyangwa se uwo benshi bagiye bareberaho hari Ndoli benshi barabikubwira rwose uyu jya buzima bwanye bwo guhangana mu makipe hari bimwe by'amanyanga ba mu makipe cyangwa se by'imitwe tukunze kubona bitari byiza mu makipe ntiyakunze kubigaragaramo yagira ubuzima bwe bwite bwo ku ruhande wenda bukaba bwamugora cyangwa bwamubabaza cyangwa bukagira uko bwamwafectinga ariko byo ndibyo kuvuga nk'uko twumvise Bakame muri Rayon nawe yari afite uruhare mu biberamo oya bose rero ni abahanga ishimwe Claude yarakoze cyane cyane muri Mukura aza kujya muri Rwanda B kwara Sekafa ariko hari imbere iyo myaka twafashe yurebye rero nawe yabaye umuhanga biza no gutuma Aper mubengukira mujyana ariko yurebye mbona Ntanda nawe yagize ibihe byiza cyane ndetse muzamu navuga ngo tagira icyo nenga muri kariyeri yari muri Aper pe kuko ikina na Zayeri na za Zamareke na zandi burya ni wabagurimo biraza kutugora ro kugeranya abantu babiri njewe ariko njewe kobera performance mu majonje y'igikombe cy'Afrika cy'ibihugu Mahmoud Mosse nitaye turebye mu kibuga honyine cyane cyane kuko ariho twari tubakeneye bose biragoye kugyanga zuzuze byose ariko Mahmoud Mosse bose bagarukiye icyarimwe n'undi niyo nabanza mu tuvuga ifate ko mu bihe byabo byiza baparitse hano fite ikipe nkeneye muzamu uri bubanzemo nashyiramo Mahmoud Mosse ndi buvuge kuri batatu uko ndahera kuri uyu ndize Medezere Ntanda ubwo twanavuga Ntanda niwe wanasimbura nabwo kubijyanye n'aba n'ibikombe uraka umuzamu wa gatatu kubijyanye n'aba n'ibikombe pere twa bya Sekafa ni bitatu koko hari cya 2004 cya mbere cyayo cya Sekafa Game Cup batsinze Urinzi na 2017 ndetse na 2010 ari nazo navuga ngo pere iheruka byose byabaga byabere hano mu Rwanda hanyuma cya 2004 buri ya pere yagitwaye Ntanda ari umwizamu urumva ko numuzamu kubijyanye n'ibikombe no mu Rwanda nka champion ndetse n'imikino vuga mpuzamahanga ndetse birumvikana n'izo Sekafa muri Aper igihe yararimo yarameze neza pe yari umuzamu mwiza icyo ni kintu rero nasangira na Ndoli ko na Ndoli urabyibuka ko muri equipe nationale naho yari umuzamu mwiza nubwo wenda nta kintu kigaragara bagiranyeho ariko uribuka nka ya match ya Maroc Rwanda rutsinda bitu kuri 2 akuramo na penalty yari umuzamu umeze neza cyaje Rwanda rwagarukira ku ntabwo ngo ni cyaje Rwanda rutuzwa na Baratomiri Rwanda rukagarukira ku kadomo neza bagiye kujya mu gikombe cya Afrika bikanga nawe rero numuzamu wabaye mwiza wakubitiraho rero n'umuntu bita Mahmoud Mosse we nabwo ikintu barusha cyane n'icyo ngicyo bavuga mu kanya gatoya cyuko wenda kinyi nizo qualification ariko mu gece ubona ko ari umuzamu mwiza kuko uzanarebe na bino bikombe bya FIFA cyangwa se ibihembo akenshi hari igihe ikipe bitatwaye n'igikombe ariko performance ya ku giti cyawe ikaba yaguhesha amanota menshi cyane mwizamu nanjye nashyiraho Mahmoud Mosse ahubwo umusimbura nkamugira umuntu bita Ndoli kuko Ndoli nawe yarafashe cyane hanyuma Ntanda akaza ari uwa gatatu ariko bitavuze ko Bakame ari umuswa kuko babivuze neza Bakame ni umuzamu nubwo yageze muri Aper kuko Aper yageze biramugura buriya yaravuye muri Karura ni umwe mu bakinnyi bake bavuye muri Aper kongera kwikugarura yagiye muri Atlaco yitwa neza Aper yongera kumugarura yahesha Sekafa kandi byibuka abantu banabyibuka buriya Sekafa azi ntekinye kimwe finale gusa ntabwo byibuka se buriya Bakame yari yaragiye ni mu gihe yagiye ikipe y'igihugu kuko abavuze ko ikipe ya Atlaco yagize akamaro abanyamahanga benshi abagandi n'abashya ariko ndibuka ko bamutegeye akaza ikipe y'igihugu ikagaruka bakaba bakajya gukina finali n'ikipe ya Emerick bagatsinda kimwe ku busa cyangwa se kitagenda hanyuma ndabyibuka yuko
Mache mundi inafungura kino irasi kafa atarikwa twahe. Bari bakintu ni nayo mere. Ibo tsinda bitatu kuri kimwe. Bakama tarimo. Abantu baze kugenda batwibutse neza ariko nziko atarari kumwe na atarako itangira irasi kafa. Hanyuma itirirwa kiragihe kiragikombe kuko ni nabwo ngo ni wo wakinaga wenyine ni nayo mere. Ubwo rero nuko. Urumva ngiye kugite cyanjye urebye Mohamed Mose ari kimwe mu byamurangaga yari wa munyeza muri mwizamu tukavuga tuti defense irangaye ho gato cyangwa se kubera ubuhanga bw'abataka asigananye n'umuntu kugiti cye ukabagira ikizere ukavuga ati ndabibarambibonye ku mupira uri mu rucondora buryo umwe kuri umwe ni amwe mu hantu yarazwi yoko rwose utakwizera ko wamutsinze agatwara shampiyona ndumva ari zirindwi igikombe cy'amaro bitandatu sinzi ko wamushyira ku ntebe y'abasimbura ikindi navuga nuko ndanda kumuzamu no muzamu twavuga ko igihe yakinaga kuva icyane cyo kugira 29 meje no kujya no mundi buzima urumva ako kantu nari nyikomeza ari icyo nashaka kuvuga kindi nuko ndanda mu gihe cye ubona ko ari umuzamu twavuga ngo no wiki gihe ufashe ndanda na Mosi mu izamu ry'iki gihe waza gushyiramo ndanda kuko ubona ko haba ku murongo cyangwa se hanze mu bijyanye no gusohoka gupanga abagi nuvuga ngo numuzamu twavuga ko yaza gukinisha kirenge washaka kuba ari umuzamu w'umusirimu ndetse kandi n'ikindi nuko ari umuzamu nyuma ashobora no guforma cyane ko kuri ubu ngubu yagomba kuzadirite tekinike no kuvuga ngo no mushaka yagira icyo kwigisha mu gihe wowe wabuzamu yarabikoraga ikintu nje navugaga wenda kuri ako kantu nari ndimo wenda ntasozaho Regis yari ikintu atubwira tuwenda kereka tubibaze mu kibuga gusa kuko janze wenda y'ikibuga bishobora kuba byagorana ariko twagiye tubona ko hano umukinnyi burya kugira ngo Buserevu Yasin se muzamu bihe byose y'ikinyejana cyose cya 20 ariko nibyo muzaga kunywa itabiri rya yose cinshi gusa ano gende baratwaza kwibanda mu kibuga honyine niho byatworohera kugira ngo tabibara rimwe benshi nabazi Dane bararinkwaga nabande bantu ati tabibura gusura mu gusura mutaramo mugihe cyose Mohamed Kafa ndiyara yitwaye championa Mohamed ari yitwaye ariko akagira kafi akarusha icy'Afrika ndanda sagiye muri Afrika nako Mosi Niyo akarifiye ikipe. Ariko ndanda ngiye niwe nahitamo. Naho yanagiye bamugarura mu arekaramo. Ariko cyane yagezeye. Umva, muri akipe yo ukuramo muzamu kamaterikari. Byari kugora. Hari ahantu yahetse. Oya hari ahantu yahetse ikipe. Ugiye kugamugereranya n'undi. Yanakubwiye ngo kimwe mu byazwiho umwe kuri umwe andi uvuga ngo basigaranye n'umukinnyi wo mwataka Mohamed Mose yari yakwerekaga habera mubi. Oya byose. Mohamed Mose ubwo gena nepo tumuhurijeho wewe wemeje niwe nashyizeho na ndawe na fashion demokarasi turagutsinda gusa aho gusa kwakungiriza Fabrice Adoye fact mbona ko ari na poezi ingenzi cyane yatubwiye ati niba ari umuntu kigenderwaho cyane cyane wende ari gufasha mu mwanya wa directeur technique ndetse no munyezamo kimenya akaba yagira byinshi yigira kuri we ku myaka 10 yamaze burya uri nimero ya mbere muri equipe twaye nibyo bikombe byose nabyo bituma rwose ari hafa aho ngaho ubwo rero ni kubazamo ariko nabandi tutavuze bara bahanga niho twabahise mu nyine nuko nyine twakoraga shuwa urumva nka kamena ndori bakomeje gukurura n'iminsi barakurura n'ubu baracyakukuza baragerageje nabandi bakisumba kukuza ngo bakabagihari nuko bigiye kuri abangaba bari bafite abangaba ariko kandi nanone bagakukuza bakabagihari kuko babuza ababazimya cyane icyo kintu kuko nabangaba kirimo bakwizera bano bakimenye nabo baracyavuga ko bagikunze uyu nguyu ndori cyane gusa wenda benshi banibuka ko nk'ikipe nka Kiyovu uyu Bigirimana Jean de la Croix ndumva rekaze nari baramuhaye Ramazani wamuvuze kunzingoma Ramazani ntabwo mushizemo nawe yarahanyanyaje nawe yarahanyanyaje Ramazani yanagiye mu cy'Afrika n'ubwo Ramazani ngiye namubonye mu cy'Afrika ariko mubazamu wenda twavuga bakomeye sinzi ntacyo nawaze reka tumwongere kuri shot list ariho ariho ariko ikigaragara nuko finali ikinwe na na Mohamed Mose niho bakinnye finale no myaka 20 niho banyezamo navuga ngo bafite icyo badusigiye cyane tukifuza kongera kubona tujye mu badefenseri kuko ni minota ndabona niwe kwihuta ya badefenseri sinzi kuvuga nyako rejo na nejo
Nej. A de fapt am găsit nej. Ia cu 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 n'abantu bajya batwunganira nko yaravuga ati bonjour ni Mamudu Mosi ngo ni wa mbere ngo musimbura ngo yaba muhima mu yambo ngo ndize Medesire akaba ari Patrick ni umukunzi wa Gikundiro cyangwa se ubwo Rayon Sports hanyuma undi ndabona hari ubundi butumwa bwaje avuga ati have have ngo ndize Medesire ndanda ni wa mbere ngo ariko rero ngo wanyeza mu shaho bose nabahanga urumva nawe yabuze amahitamo yabuze ko uyu Hakizimana Valence atajandira kuroze ko rewa bagahetse kiyuvu mu izamu akaza no mu ikipe y'igihugu ndumva nti yarimo cyangwa yakinyeye Sekafa kiyuvu nayo yitabira ariko nawe yari umusamo ukomeye yakomera ariko gusa kugira ngo azabe abangaba ikikabo abangaba biragoye yes nibyo rero tukomeza mukanya kwibusa mu kiganiro cy'umugoroba turaza kubagezaho amateka ya Robert Lewandowski mure wegukanye ikamba rya FIFA mu kigeranyo cya saa 12 tuba turi mu kiganiro hamwe na Brox Airtel meze neza cyane hamwe na Brock Beer Brock wano wari kujya za majaruguru bari kubwira ati muze kufata kapu abari muri Expo muze kuyinywaho abari za mu kwa Fostari usizi babahabaye abari majaruguru nawe musanze barahari ariko no kuri Nyirangarama yuvuye mu buryo ufata ka brochette ukifatira na Brock we na Brock ukifata kabanga ariko ka Brock Beer iteka we ahantu hose Brock yarahageze tuzabana nawe muri no minsi mikuru ugoro ni mugoro batoza kwa dutaramanye ariko atubageza mu mateka ya Robert Lewandowski wamaze kwegukana ikamba rya FIFA ry'uyu mwaka nk'umukinnyi uhiga abandi arabikwiye bigeze yarabikoreye mu kanya turaje tubivuge mu kanya turahita twigira muri Afrika ya tunyure muri Afrika rero turebe ko bihagaze turebe ko gahunda zifashe ngirango hari n'inkuru tutagarukaho cyane ko twababwiye ko nka wa mutaramo muri Cameroon yirukanwe twabigarutse mu kanya gato bamuzamu akabiri ikipe y'igwe Cameroon witwa Ondoa Fabrice yirukanwe mu ikipe mu kifi cy'abiri w'icyo bubiri yitwa Osabarananiranye Fabrice Ondoa Osabarananiranye Fabrice Ondoa Osabarananiranye